kugira na wako mamashi agira ngo wenda umushahara ugomeze wigira imbere igisebe buryo utagikanze ugakomeza kucyorohereza hari gihe kibumuriti je rero mvuga ikintu nzahagarara kandi ntago uvuga ngo ikintu nzahagarara imbere ya rebu imbere y'urukiko imbere ya polisi imbere ya leta ndabanza kuvuga ngo imbere y'Imana iyo narangije aho ngaho ubundi ribo nakazi kawe kandi nta nubwo ndi muri FPR yo kuvuga ngo nayizira nuko ivuye hariya muri gereza ukabona abayobozi barakwegereye mu rwego rwo kugira ngo ubane nabo neza batakwikanga hari igihe wemera ibyo bagusabye kugira ngo ugire amahoro kandi ikindi turabizi ko ubana n'intare uragiye intare n'umenye uko yagaza nagiye muri FPR kugira ngo nkunde mbeho nagarukuye kunda rero kubera imikorere ya FPR ikaze kandi teye ubwoba nabonye ko ibyiza ruko nayihishamo none si ubona president wa Republika avuga ati njewe nzakubita isazi nyundo abantu bagakoma amashi iryo jambo wari yungururwa urishize mu kayunguruzo byacamo burya nakoma amashi agira ngo wenda umushahara ugomeze wigira imbere abantu benshi hano bari muri FPR kubw'ubwoba ngira ngo icyo gihe uvuye muri gereza nyuma y'imyaka 8 n'amatorutire ngira ngo nerekanye bakahubwira bati ngwino muri FPR wewe wabigenza ute ndasaba ko FPR yazavaho niveho nka emerende ubwo riri kudutera ubwoba turi hano mu Rwanda ntizafatwe nk'umutwe witera bwoba FPR itarafata igihugu Habyarimana yaratorwaga 100% ubu nagatorwa 99% n'ibice ku ijana FPR ya ibyo yaje bigaya kandi nta utabigaya uyu munsi president Kagame araje gutorwa tukavuga ngo gize 99% ese nibyo iyo umuntu atinze ku butegetsi hari gihe abantu bamurambirwa ukaba wari mwiza ariko kubera kutinze abantu bagasana bakurambiwe mbahaye ikaze cyuti bakunze mu Mavu TV online nize ko mumeze neza hari ababyutse hari abagiye kuryama hari abari mu mirimo itandukanye nk'uko hano mu Rwanda bimeze ubu ngubu ariko mwese nzi neza ko mamwa murajwe ishinga no kuvuga muti reka turebe icyo umubavu watangaje katura makuru yo kwisoko bagiye kudushakira ibyo rero natwe bituma turara tudasinziriye dutekereza tuvuga ese ni iki cyagirira abanyarwanda kamaro ese ninde wadufasha kugira ngo ibi bintu tubyumvikanishe mu bantu amahoro arambe asagambe tugire umutekano urambye tugire amahoro arambye tugire umwe n'ubwiyunge burambye ibyo rero ni bisebe usanga dufite kugira ngo regisebe gikire burya baragikanda cyangwa se rimwe na rimwe muganga akacyoza akagitonyura kikava maraso kugira ngo cyongere ki abone uko agishyira mu muti niyo mpamvu rero ibiganiro dukora hari ubwo bitaryohera abantu bamwe abandi bibashimisha abandi bikabababaza ariko buri umuntu bibabaza ajya amenye kandi indwara rwaye ahubwo ajya komerezaho ngaho ntakajya kuraho ajya komeza byumva ibigano byacu bizamugira akamaro tujye kuganira rero na Rashidi umunye politique wamaje kubyemeza ariko ndajya ngo ambwire niba rutavuga rumwe na leta cyangwa aruvuga rumwe na leta ariko mbere yuko wenda tujya kuri icyo kibazo ndajya ngo tubande dusuhuze abadukurikiye n'abagiye gukurikira iki kiganiro murakoze cyane bwana Theoneste naje mbaje gusuhuza abareba umubavu TV hari hashize iminsi hari irungu irungu wenda ndavuga ariko ku ruhande rwanje kuko hari abandi banyepolitike baje gusesengura ibiriho nk'abasuhuje abantu bose bakurikira ibiganiro byanje ntanga nyuze ku ma YouTube channel y'abandi kandi mbatumira ko uyu munsi nyiri ikinyamakuru w'umubavu aramfasha gushira ikiganiro cya mbere kuri YouTube channel yanje yitwa Rashid TV nkaba mbatumiye rero nizera ko tugiye kugirana igihango tukanywana abantu kera banywanaga baciye kunda bakanywa amaraso ubu tugiye kugirana igihango tujye tunywana ku biganiro hanyuma mbere yuko wenda nsubiza ikibazo mbajije ndese ari umunyepolitiki utavuga rumwe na leta cyangwa mvuga rumwe na leta banze sanaho nshiramo umusemburo mu magambo avuze muze kuyakurikira neza avuze amagambo akomeye ko igisebe buryo utagikanze ugakomeza kucyorohereza hari igihe kibumuriti umuriti ni cya gisebe kigeraho kikanuka ubwo rero biba biri ngombwa ko igisebe ugikanda koko kandi ntukibabarire bibabaza nyiri gikorwa rigisebe ariko nyuma y'igihe aravuga ati wa muntu yangiriye neza bibugabanyiriza igihe cyo gukira yego ariko arababara muri ako kanya rero amateka y'igihugu nagize amahirwe njye yo kuyacengera ndibirangira kure kandi
n'abandi bantu muri commentaire cyangwa mu byo mvugaho munsi abango nkomeze nzana ayo mateka nanje uyu munsi naje gukamura igisebe ndahamya ko nje n'abanyamakuru n'abandi bantu batanga amacomment ku byo unavuze turimo turakamura umwanda uri mu gisebe cy'amateka yabaye mabi ku Rwanda. Rashid Hakuzimana ni umunyepolitiki uvuga rumwe na Leta cyangwa ntabwo avuga rumwe na Leta. Byombi ndavuga ngo nibyo. Byombi nibyo gute ubwo babandi baje kugosora bamwe birwa bari gushakisha amazina y'abantu ngo bitwa abandi bagiye gukosera ngagiye kuducanga ni mwemere mbacange nyine ariko njewe ntabwo mvuga rumwe na Leta ku bintu runaka hari n'ibindi mvugaho rumwe na Leta kimwe uruhande runini cyakora byinshi ntabwo mvuga rumwe na Leta n'icyo nakose muri demokarasi na majorite cy'ikonti kwavuga ngo Rashid ntavuga rumwe na Leta kubera yuko ubwinshi bw'ibyo avugaho rumwe byatavugaho rumwe na Leta nibyo byinshi kurenza ibice yabona ariko rero iko kutavuga rumwe na Leta niwe wa muti none se ugiye gukanda umuntu hari igihuzana ni hari giye bashiraho n'igisura iyo umuntu yarwaye amavunja kera bikibaho bashiragamo nitabi bakamuhandura barangiza bagakubamo ibitabi wa muntu biramurya bikamubabaza ariko kugira ngo kirenge kizatandame iyo amaze gukura ndavuga ati bangiriye neza ni gutyo rero naje ntago mvuga ndumwe na Leta atari ukuyanga ahubwo ari ukugira ngo turyoherwe natwe ubwacu aho turi hanyuma n'abarumuna bacu bazaryoherwe naho twateguye ndetse nitunava ku isabana bacu bazave mu gihugu kiryoshye twabigeze mu ruhare reka turebe iyo utavuga rumwe na Leta iyo utavuga rumwe na Leta hari ibintu uvuga uti ibi ngibi simvuga rumwe na Leta ariko kandi na mbaye mpaye umwanya nabishyira muri gahunda yanjye nkabikora nkabinoza neza ibyo bintu ukabikora ariko uvuga uti mfite n'ishyaka nkoreramo Rashid afite ishyaka arimo Rashid ni umunyepolitike wikorera ku giti cye wigenga kugira ngo naho ngaho nyine have urujijo kigaragara nuko wanyiteguye cyane kubera ko maze igihe warantumiye urabizi naye ndavuga nti ndaje ndabanza ngushime kuko ikiganiro cya mbere ntago wakibagaguye abantu barabishimye cyane ikiganiro cya mbere wagikasemo ibice bibiri ariko wagifashe uko cyari kiri njyewe mvuga ikintu nzahagarara kandi ntago uvuga ngo ikintu nzahagarara imbere ya rebu imbere y'urukiko imbere ya polisi imbere ya Leta ndabanza kuvuga ngo imbere y'Imana iyo narangije aho ngaho ubundi ribu nakazi kawe ubundi polisi nakazi kawe n'izindi nzego zishobora kuza ku mpata ibibazo cyangwa se kunshungura ariko Hakuzimana Rashid ndi umwe mu bashinze ishyaka riharanira demokarasi ya kiyisilamu PDI uyu munsi riyobowe na Musa Fazili bayihinduye demokarasi pour la demokarasi ideal ntabizi ibyo rero iryo shaka ntago ngiririmo na Parti pour la démocratie islamique ntigihari nk'umuntu rero ku rutonde muri primatire rw'abashinze ishyaka nk'umunyepolitike wemewe uri mu gazeti ya Leta ndi gukora politike ku giti cyanje ikindi nanone mvuye muri gereza naryohewe n'ukuntu nasanze igihugu cyateye imbere hanyuma regerwa n'abantu bo muri FPR bacaye amani bo muri FPR icyo gihe umurenge wa Nyamirambo wari uyobewe na Alexi barambwira bati se kuri kubona igihugu cyateye imbere kandi ko nta kibazo ntabwo hazi ko abumunyamuryango naragiye mba umunyamuryango muri FPR ndarahira icyo gihe ntabwo wabihakana kuko n'ikinyamakuru nije bashize kuri couverture imvaho ni ikinyamakuru cya Leta ariko kuba ndi muri FPR ntabwo binziritse ko ntagomba kuvuga ibibi FPR ikorwa kandi nta nubwo ndi muri FPR yo kuvuga ngo nayizira nuko iyo uvuye hariya muri gereza ukabona abayobozi barakwegereye mu rwego rwo kugira ngo ubane nabo neza batakwikanga hari igihe wemera ibyo bagusabye kugira ngo ugire amahoro kandi ikindi turabizi ko ubana n'intare uragiye intare niwumenye uko yagaza uri umuhanga burya turavuga ngo witonze akamishashi ni umugani wa Kinyarwanda nawe reba ishashi ntiragira icebe ariko iyo witonze ngo uragenda ukayikama ukavanamo amata bityo rero kuba naragiye kurahira muri FPR ntago nziritswemo kujyamo n'uburenganzira bwanje no kuvamo n'uburenganzira bwanje ariko hari ibintu iyo ugiye kurahira hari bafite indahiro iteye ubwoba kandi ikomeye iriya ndahiro
n'umuntu dukurikiye no kumenya ese Rashidi yagiye muri FPR ayikunze cyangwa yagiyemo kugira ngo akunde nyina beho. Nagiye muri FPR kugira ngo nkunde mbeho. Ntagarukuye kunda hari FPR nkunda irahari. FPR yafashe igihugu yayindi yaje ikagira ibyirokora ikagira ibyitunganya. FPR naharaniye kwitaha twagira mu ngo agahanira kwitaha bizima ngo pasira agahanira kwitaha ikazirimo banyamwasa bakayumba ikabakayumba nyamwasa ikazirimo barudasingwa ikazirimo baroza kabuye iyo FPR navuga ko ari yo ndima ariko FPR yuyu munsi nyamwe warugiyemo cyangwa warugiyemo nifuzaga ko iyo ngi yari yigaruka gusiri huyu munsi mbona tariyo guteze kandi tarahinduye izina none se ko nabandi bayivuyemo abo ngabo bose natondaguye ntibagiye gushinga zare ni sese ndi muri aranisi ariko bagiye ku ruhande ngiye mbona ko umuti w'ikibazo cyavutse ntagari ku gihunga umuti w'ikibazo ni ukubaho ngaho ukagikemura uri uramutse urwaye umutwe umuntu akazana ibinini akabitereka hano ntubinywe wazawukira se ni ngombwa ubinywe niba rero FPR abo bose na dondoye twaharaniye kwitaha ubu yarataye umurongo nge ntagomba n'umuti ko ari kuja gushinga indirindi shaka ndikorerwa ariko rashi tutaza kuyobora yataye umurongo gute eh none se uzaje kubibaza Perezida Kagame niwe Perezida wa FPR uyu munsi ntiyigize ntiyahindutse nyine none se nge umurongo gute ubwo ntago ari we mvuzi mvuze FPR nawe ahora hanganye nayo uzarebe hari ikiganiro kiri kuri YouTube avuga ngo bameya nimwebwe mbwira ko mutansubiza ahita abwira umunyamakuru nkomereza iyo mikorofone ahita amanuka bagendamo ndabona mutari kunyuka kubera iki mutambwira kuki ibibazo mu giturage bihari kuki abaturage bafite ibibazo yabwiraga abayobozi kandi benshi bameya bo muri FPR baba bararahiye nako bameya bo mu turere abenshi baba bararahiye muri FPR kumva bahanganye nabo rero jewe iyo FPR niyo nshaka nawe buri gihe inshuro nyinshi abavuga arakaye kubera ko baba bari gukora ibintu binyiranye na ya FPR ya kera rero iyo uribuka nanone reka dushakinze ingero uretse gato uribuka ko yagiye Nyagatare gufata amasambu y'aba general akayatanga tubyibuka abanyarwanda bose barabizi ngo zitukwamo nkuru ibintu byinshi biba biri gukorwa muri politiki y'u Rwanda bibi nyine niwe mukuru kubera ko baharaniye ko FPR ribishaka rikuru mu gihugu niwe ugomba kubibazwa nibyo ariko turebe ese Perezida Kagame ashigikiye ibi bikorwa inshuro nyinshi arabirwanya nubu abantu barategereje ko yava hari akaza kubwira abantu ati mureke ku abagitifu n'abadaso n'abanyerondo mureke gukomeza kwica abantu no gukubita abanyamakuru uramutegereje ndahamya ko atabishigikiye muri make FPR nje nifuzaga kwiza niyo ariko umurongo yataye nuko nyine yo nka moteri ya guverinoma hari byinshi biri gukorwa nabi kandi ntago ari nje ubivuze nje nyine nabo ubwabo barabivuga noneho reka turebe ubu uracyari muri FPR cyangwa wayivuyemo nyine ikindi kibazo none nshaka kugira ngo bijyanirane ni ukumenya ngo Rashidi niba yaravuye muri FPR ese nta ngaruka bimugiraho Muri ibibazo byanyu biba biruhije usubiza ikibazo cy'umunyamakuru hari igihe unyererukagwa noneho ugasanga ribi gucakiriye aho ngaho kandi ribi iri ahangaha wenda ndashima imikorere yayo rimwe na rimwe ku ngingo zimwe na zimwe ariko hari ahandi ubona habaye nko kurenganya umuntu akarasira ayo mabura arimo ararengana hariya iyo baza kumufata bagakora ikindi kiganiro kinyuranye n'ibyo ari gukora ni ku itegeko rimeze noneho FPR Rashidi ntiyakirimo ku kibazo mbajije FPR Rashidi yayivuyemo je icambere ndi umunyarwanda ntago ndi gutanga ibitekerezo natumwe n'uwo ari we wese ibitekerezo byanje byose ntanga mbitanga nk'umunyepolitiki ikindi nanone kikugaragariza ko kuba naragiye muri FPR ko ari ugushaka amahoro no kugira ngo uyu munsi wenda mbe nyiriho ntahura n'ingorane nuko FPR turabize imikorere yayo uti nk'iyi hari imikorere iteye ubwoba yumva ngo ninde Paul Rusesabagina ukumva ngo bamuzanye hano ariko ni mu izina ry'igihugu kiyobowe na FPR nka moteri ya guverinoma kumva ngo bamuzanye uburyo bamuzanye hano byaradutangaje kandi Perezida Kagame afite ibyo yavuze waje kumva ngo Sankara ukumva nawe bamuzanye iyo bamuvanye ngira ngo twese ni mu bihugu biri kure y'u Rwanda ariko bakamuzana bakamugeza aha ngaha ese
intare iri mu gihugu cyangwa mu ishyamba ukabona ko ibyiza ari uko kugira ngo igire amahoro nayo ituze ari uko waje kure yayo ahantu idasanzwe inyura cyangwa se ukaba ari ngombwa ngo uje kuyihisha ibyiza si uko wayihisha rero kubera imikorere ya FPR ikaze kandi iteye ubwoba nabonye ko ibyiza ari uko nayihishamo kuko umugitifu wa Nyamirambo amaze kunyegera na chairman wa FPR mu karere ka mu murenge wa Nyamirambo bamaze kunyegera bati urabona igihugu kimeze gute nari kubigaya sinaho nari mvuye araga nigeze kuvuga mu kiganiro kimwe unago ahanuka hejuru y'inzu ngo witure hasi unyereye hanyuma uhite usubirayo ibintu byose ni ubugenge tugomba kubaho mu bugenge kuba ndi muri FPR ntago ruvuga ngo uyu munsi nayivuyemo ejo bataza kuntera amabuye ariko nta nubwo ari kuvuga ngo nyirimo hari abantu musangiye icyo kibazo njyewe mvuga ibindeba ntabwo njya mvuga ukoze observation iyo nkoze observation kwa masesengura iyo nsesenguye nsanga none si ubona perezida wa repubulika avuga ati njyewe nzakubita isazi inyundo abantu bagakoma amashyi iryo jambo wariyungururwa urishyize mu kayunguruzo ryacamo iyo avuze ati nzakubita abantu ku gikuta abantu bagakoma amashyi ni ryari perezida yavuze ati njyewe ati nakwica ni amagambo yavuze ijambo rya perezida wa repubulika riba ryabaye iry'abaturage kurisubiramo yarivuze ngira ngo ntago ari icyaha kuko riba ryaciye ku mbuga nkoranyambaga riba ryabwiwe abaturage aravuga ati njyewe uje gusenya convention nakwica abantu bagakoma amashyi barya bose si bwo umwihereye mu gikari amaze ngaho mbwira ko yavuze ngo zakubita isazi inyundo bagakoma amashyi bisobanurire burya nawe akoma amashyi agira ngo wenda umushahara ugomeze wigira imbere cyangwa n'ubutegetsi bukomeze bubeho ariko benshi baba bari aho ngaho bitarimo neza ntabwo biba birimo neza nanjye ndimo muri FPR atari kuvuga none se ko ari iyoboye igihugu ko ntari ndishaka nashinga ku ruhande ngo rihangane naryo babiri nari ntagana ntiwabonye uko byagenze aracyakora ariko nyine ari gukora none se nibyo yifuzaga uko ari gukora niko yifuzaga gukora Dr Nitegeka Theonese si yaraje guhangana na FPR ari hehe Ingabire Victoire ntiyaje guhangana na FPR ngo abe umutegetsi ari hehe ubu ngubu nyine ari hanze ndanamushima ku kiganiro yakoze ejo bundi ubwo ntituratangira ikiganiro ntabwo turajya mu kiganiro uri muranyobye ubwo nashaka nawe kugitegura turi kugitegura ariko abantu benshi hano bari muri FPR kubw'ubwoba kubera ko ntabwo dushingiye kuri wowe naje nyine Jesse sindi umuntu ariko ubwoba bwanje bufite ubugenge mbutwaramo ntago nzaje gutuka FPR kuko yaravunitse ifata kino gihugu ntago naje kwihandagaze hariya ngo nyituke nyandagaze ariko ntago nzayibesha ndabwira ndi iki kintu sicyo iki ngiki sicyo iki gikwiriye kugenda gutya icyo hakoze neza nkiriho nibyo ni gutyo rero ndimo ntago ndi gutanga ibitekerezo byose ntanga nibyo hakoze Imana Rashidi ntawe ubimfumbiramo ntawe ubinsemburamo si FPR ni jewe nk'umunyarwanda ku myaka mfite ntanga ibitekerezo bimvuyemo ntawe untumye FPR kuba n'abanyirimo ubu sinarahiye kuruta uko Kayumba Nyamwasa yarahiye cyangwa narahiye kuruta uko Teogene Rudasingwa yarahiye ariko ntibahari jewe rero nk'umuti ntago mbona ko umuti wo gukosora FPR ari kuja guhangana nayo ubwo gukosora FPR no kuyigurita ibisibyo kandi nibyo nkora noneho ni nacyo nagiye kukubaza kugira ngo tujye mu kiganiro cyacu kuko ikiganiro cyacu kiri buze kwibanda cyane ku butegetsi kujya ku butegetsi gusimburana ku butegetsi turareba muri Afrika ariko turebe mu Rwanda nk'igihugu cyacu niki iyo ugiye kuvuga uti impamvu ituma mba muri FPR mfite ubwoba uratubwira iyo ariyo hanyuma nurangiza unatubwire icyo uba wumva wifuza gutanga nk'igitekerezo nk'umunyamuryango wa FPR ukeneye ko umuryango ntekereza ko nubwo uri mufite ubwoba ariko uri mushaka kubaho kandi ukora neza FPR ndani mu musokoro oya nge nagiye kurahira kugira ngo buke kabiri nta nameza ngahe nari imaze baba baramfashe bati barangenderera Alex wari igitifu wa Nyamirambo
nuwitwa nimwibuka ndamukubwira wari chairman wa FPR muri Nyamirambo niwe bangendiriye ngira ngo icyo gihe uvuye muri gereza nyuma y'imyaka 8 n'amatorutire ngira ngo nerekanye bakahubwira bati ngwino muri FPR eh wewe wabigenza ute tuje tugira ubwenge wakwanga niba wanze ugubugiye guhangana kandi nibuvuye hariya nayo nta bwenge wabufite hari umuntu ugeze kumbaza ngo amasomo yavanye muri gereza ndamusubiza nti no kugendana ubushijozi kuri buri kintu FPR uyu munsi ndimo ntagari ya FPR wowe urumutekereza ngo ndi umunyamuryango wa FPR ndi umunyamuryango wa FPR se hari misanzu ntangamo ndi umunyamuryango wa FPR se hari ikindi kintu nkoramo nacyo ndi umunyarwanda ariko ushigikiye bimwe bitari bike FPR yaba yarakoze byiza ari kurwanya reka tubivuge ni nk'ibishye ni nk'ibihe bintu byiza FPR yakoze birahari tubivuge hari ibikorwa remezo Leta yabanjirije FPR yasize ibyo bikorwa remezo bitanoze uyu munsi rimera binogereza imihanda mu mujyi urabona bari kugenda bashiramo kaburimbo amashanyarazi aragenda agera ku buri mu muturage bari gukora igishoboka hakaboneka amazi ibyo ni ibikorwa runaka byiza ariko hari n'ibindi bikorwa bibi ntumbaze wenda ngo nibihe nibyo nakubwiye ngo twaga umva reka dufate ikiganiro cyacu ibyanje na FPR byihorere kuko ni narije bure nini ndi hano nk'umuntu uri mu gihugu udashaka kurwana na FPR cyangwa no kuriyirwanya ariko udashaka gushigikira ntago nashigikira ibintu biri gukorwa na leta bibi kandi FPR ariyo moteri ya guverinoma ngo nuko nagiye kuyirahiramo katuve kuri FPR nibihe leta bibi biri kugaragara ku buryo na FPR niba ari ni moteri y'igihugu ariko ntekereza ko idakora yonyine ifite abandi bantu bakorana wenda bashora no kuyitobera yego bagakora ibyo bibi yego bivuze ngo rero bimenyekanye FPR ishora kubigiramo uruhare rwo kugira ngo binakemuke Bo ibiganiro natamaze gutanga ni byinshi akenshi nagiye ngaragaza hari intege nke kuri leta y'u Rwanda. Icyo mperutse gukora muri Shema TV ni kugaragaza ko mu Rwanda harimo agatsiko karwanya abantu bashoboye kugaragara kandi bahawe umwanya w'akazi. Navuze ku icyo gihe navuga ku rupfu rwa Habineza Joseph mvuga ngaragaza ko bamurwanyije mu buryo buziguye birangira mije spoke na n'uyu munsi ntakimaze imeze nkaho ntakimaze kubera ko aba muri sporo aba mu rubyiruko imishinga y'urubyiruko ntayo muri sporo buri gihe dukora are na retour tugahita tuvamo ibyo bintu ni intege nkeya muri FPR kandi uwo baba bashizeho ngo yera imbuto usanga hari agatsiko kandi hagati kujya kumurwanya kakamurwanya mu buryo runaka kubera ko nka Francois ngarambe ibyo yakoze Habineza yakagombye kubigenderaho ariko byaraje birapfa kubera ko gatsiko kamurohanyije na n'ubu ngubu ni muri cyo kiganiro nanagaragaje ko gatabazi Jean Marie Vianney arimo ararwanywa yibona ba gitifu ari kuja kwica abantu akimara kuba minisi nibwo hatangiye kwica abantu mu tugari nahe ni ibintu byinshi navuze n'ubu wenda ni hari byo ndi bugaragaze ariko reka twebwe tuje mu kiganiro cyacu ibyanjye na FPR byihoreye ariko mbere yuko twagisimbukiraho ndagira ngo mbanze impakanya nsuhuze nanje urabona ko urantinjije kugira ngo FPR nyire ni ikintu kinini ndasaba ko FPR yazavaho niveho nka emerende kuko hari umunsi izavaho umuntu uti hari utizera ko izavaho ntakazike ariko njyewe nzi ko n'abafarawo bavuyeho mu Misiri ubwami bw'abafarawo bwavuyeho kandi bwavanyweho n'umwana wavutse bari kwica abahungu ari we Musa ariko bwavuyeho na FPR hari umunsi izagira iveho ariko ndifuza ko yazavaho itangiritse nk'uko yemerende yangiritse kuko CDR yangiritse nk'uko MDR yangiritse iri bishaka riri hano ubwo riri kudutera ubwoba turi hano mu Rwanda ntizafatwe nk'umutwe w'iterabwoba ahubwo ifatwe nk'ishaka rishobora kuzakomeza gutanga ibitekerezo mu kubaka iki gihugu kugira ngo kigire amahoro hanyuma nari ngusabye ngo nyemerere nsuhuze ndabanza gusuhuza abanyarwanda aho bari hose ku isi ariko cyane cyane uyu munsi nagambiriye gusuhuza abantu bavuka ku bategetse kino gihugu mpereye kubavuka kuri Musinga uko amakuru ampa nuko hari abafurero abanyamurenge ababembe abantu b'abatutsi bari aho ngaho muri Kongo baherutse no gukora inama y'abatutsi banyoherereje aka video inshuti zanje batora n'ubuyobozi bwabo abo bantu nifuzaga ko bazaboneka mu muntu akaza akavuga ati njye mvuka kuri Musinga ntago tubizi hanyuma nkasuhuza nanone abakomoka kuri Rudahigwa yagiye atabyaye
ariko kigera indahindurwa afite umwana w'umukobwa twamubonye baje kumushingura biba bikwiriye ku muntu nkuriya nawe agira ubwisanzure kuza mu gihugu ngasuhuza abakomoka kuri Mbonyumutwa Dominico yabaye perezida wa Repubulika wa mbere y'u Rwanda birababaje kubona nk'abana be bababumva bababwa no kuba baza mu Rwanda ntago bikwiye ndasuhuza bene Kayibanda abantu bakomoka kuri Kayibanda n'inshuti zabo abantu bose abakomoka kuri Habyarimana n'umugore we Agata njimba numva yaza hano mu Rwanda yabaye umugore w'igihugu bamwita umugore mu wa mbere w'igihugu umubyeyi w'igihugu biba bikwiriye ko nawe yaza mu Rwanda bese tukiyunga ntago tuzahora duhanganye ngasuhuza mbo kuri sindi ku bwabo Theodoreho umukobwa we ngira ngo umugabo we ni perezida wa sena karana gatambwe twateye umwana wa sindi kubwabo umuntu wakije genocide hano mu Rwanda ariko umugore umwana we umugabo we ni perezida wa sena uyu munsi ntiyasuhuza nanone bizimungu pasere n'inshuti ze n'abamukomokaho abantu benshi bakomeje kunsaba n'abanyamakuru ngo nzaje kumusura ibinyamakuru bibikore inkuru mbo bizimungu pasere nanga kumuhamagara kuko n'abantu banyaka nimero ye ndayifite ariko nanga kumuhamagara kubera ko ari igihe yaba ari kumuhungabanya impamvu adakomeje kuvuga no kugaragara nanje irambihiye abanyamakuru bakomeje kubinsa ariko arigenza yabikora hanyuma ngasuhuza abantu bahoze muri opposition abantu bari muri FDL nje ndi nk'umunyarwanda ndimo natanga ihumure hari hakwiriye ko Leta y'u Rwanda itanga ihumure muri FPR harimo ingingo ivuga ngo guca ubuhunzi iyo ngingo ikubahirizwa abantu bagataha bakagira ubwisanzure bwo kuza mu gihugu cyabo hanyuma ibyo byari ugusuhuza nkabangira nanone muri iki kiganiro nubwo wambanje kunshaririza uri kumbwira FPR ariko ndagira ngo nshimire cyane Madame Ingabire Victoire kubera iki hari ikiganiro aherutse kuvuga uretse ko nawe yantunguye aherutse gukora ikiganiro ari gusesengura ku by'ubutunzi ngira ngo ni ku Mubavu TV ni wowe mwari mwaganiriye ariko aravuga ati ndakivuga ndakaye negereza ko ari burakare reka da abagore beza rero ashobora no kukwica ugira ngo ntago yarakaye buriya yari yarakaye ariko kubera ubwiza bwe nini akomeje kubivuga ukabona na cari ngabire wa undukiye useka ndashima amagambo akomeje kugaragariza igihugu nyine y'abanyepolitike bateye kuri iyi bavuga bafite umutima ukeye kandi bavuga amagambo y'urukundo amagambo y'amahoro Madame Victoire Ngabire ahuri kira kiganiro naragikunze natumira n'abantu gukurikira ubutumwa batanze mu gukuvugira umuturage uhinga umuceri akaja kuburya yabanje kuja gutanga rusuka kandi ari we wavunitse ahinga kira kiganiro ni cyiza Madame Victoire hanyuma ndasuhuza nanone abanyepolitike bari hano mu gihugu abanyepolitike bari hanze impamvu ntakunda kubavugaho niyo yahindi navuze kuri FPR nago bazakora politike yo hanze bashingwe za guverinoma zikorera hanze baba baperereza bakorera hanze kandi ikibazo kiri hano mu Rwanda iyo mpamvu nikundira abanyepolitike bari hano ngasuhuza Bernard Ntaganda n'abandi banyepolitike ba bakayumba abantu turi gukomeza gutanga ibitekerezo muri ke dukomeze dutanga ibishashi by'urukundo n'amahoro kugira ngo igihugu cyacu kigire amahoro hanyuma wenda mfashe ku kiganiro muri ihangane y'umuntu avuze FPR kubera imbaraga umuntu afite imbaraga tuzibonana tuyibonana nsaba ko ifata ziriya mbaraga kiriya kiguri cy'imbaraga ikagishira iburyo wakumva FPR ukumva wajamo nyine ukumva ari nko mu rusengero ariko umuntu arakubwira FPR uretse kubimbaza ukumvugiza ubwoba FPR ni hinduke umuntu ayibonamo buri muntu ayibonemo twumve ko buri muntu niyo umuntu atayijamo ariko ari murindi shaka twumve ko turi inshuti ariko FPR iyo uyu munsi iteye ubwoba ntumbaze ibimenyetso ntabwo naje kuganira kuri bya FPR ariko ushobora kubona isura yanjye ihindutse ukavuga uti Rashid none uko yaje yarakaye nuko no mugabo amajije ku bya FPR kandi ni nyambaraga muje mwihangana umuntu abari kuvuga je mvuga ikindi muko kiri uzabinziza zabinzize hanyuma ku kiganiro kerageranye no guhana ubutegetsi kuko wari wabinsabye na nubu binsabye guhana ubutegetsi mu Rwanda ukimara kubimbwira njewe muri nje nubundi nari niyubatsemo nacyo kinyubatsemo kuva naje muri politike ko njewe nahagurukiye kurwanya umwaku wo kuyobora u Rwanda uyu mwaku wo kuyobora u Rwanda ariko ugute umwaka ugute ni umwaka nshuti iyo nese mbigutondekere wumve kugira ngo abareba Umubavu TV nyari kugira ngo barabizi rwabugiri yari umwami w'u Rwanda umuntu aritangaza mu kivungo uzategeke yo nanje nzategeka ino rwabugira afata inzira aja kumurwanya ari umwami w'u Rwanda ahura n'ibyitso
baramutega baramukubita mpaka apfuye kwabugira yishwe n'inkoni bamuhaye n'uburozi agwa mu kivuzi yari ku kazi ko kuyobora u Rwanda asimburwa na Mibambwe Rutarindwa ari Rucunshu ubwo urwabugira n'ikigeri rwabugira navuze rwabugira arazwi hari ba rwabugira benshi ariko nivuga bamukurikira hita umvu wari we tugiye muri iriya mibare yo kumusesengura hari usanga bicanze abantu ariko ari ku Rucunshu Mibambwe Rutarindwa kanjugira umugore wa rwabugiri nyari we nyina wa Musinga ari kumwe n'abasaza be kabare na ruhina nkiko bamukubise ku deta yo ku Rucunshu baramutokombeza nabe tuja tuvuga ngo genocide ngo yakorewe abatutsi uriya muntu nawe baramu genocide kuko nawe baramwishe nibye n'inka n'imitungo ye bapakira amagufa baje guhamba imoba itongo himasisi muri Zaire amagufa ibisigarira byo gushakwe n'imitungo ye nabe bagiye kubihamba itongo himasisi muri Zaire urukumva nawe bamwishe ari mu kazi urukumva nawe ni nkaho yagize umwako w'akazi ari gukora asimburwa na Musinga baramupakira muri vewe ubundi mu kidage tuvuga feve ariko baramupakiye muri vewe baje kumucira imoba muri Kongo niyo yaguye kandi nawe bamuvanye mu mwanya w'akazi ari umuyobozi w'igihugu urukumva nawe ni nkaho yagize umwako wako kazi yari ari makora baje ubu niyo yaguye asimburwa na Rudahigwa umuhungu we Rudahigwa niwe wamwiyopojeho hari ikibazo hano mu Rwanda cy'ukubona ubutegetsi buri gihe umuntu uza kumuhangana nawe ni umuntu wari inshuti ye cyangwa ni umuntu wari umwana we Musinga rero amaze gusimburwa na Rudahigwa yafashe icyemezo cyo kuvuga ngo ubuhake buraciwe uwahekwaga yigenze abantu babahekaga abandi babashire hasi baje bagenda n'amaguru uwakoreraga undi rero rere warufite nk'abazigabane ashyiraho amategeko akomeye abantu bagasesengura byinshi wenda nzabivuga mu kiganiro kuri YouTube channel yanjye ariko nawe yagiye muri hoteli Pagidas i Burundi Bujumbura mu Burundi tubara tuvuga ngo mbese ko president ntaryamira ko yaguye mu Rwanda bimeze gute none nani wabaza n'abarundi tusiko Rudahigwa yaguye muri hoteli Pagidas ubundi bimeze gute u Rwanda harabavuga ngo ni Burundi ubu ni ngo ni Urundi ikaba ari Urundi Rwanda ariko usanga ntaki tukwiriye gushira amaboko hamwe tugashira imbaraga hamwe tukuba ku bumwe kuko amateka yacarasa rero yawe yagiye muri hoteli Pagidas havugwa ko umudokiteri w'umubiri w'umufurama witwa Julien Vink ariwe wagerageje kumurwanaho mu gupfa kwe bakavuga bamwe ngo bamuteye urushinge abandi ngo yari yahuye yari uburozi birangira nawe aguye muri hoteli Pagidas ari mu kazi asimburwa rero na Kigeri Ndahindurwa urabona nawe yavuye hano yitwa ko ari umwami w'u Rwanda aragenda ngo muri Kenya Burundi Amerika yapfuye akivuga ko ari umwami w'u Rwanda urumva nawe yaguye mu kazi asimburwa na Dominique Mbonyumutwa mvuga ko ari we mu president utarazize umwako wo kuyobora u Rwanda aza gusimburwa na Kayibanda murazi ko yaguye muri gereza nawe bamukubise kudeta ari muri presidence baragenda bamushyira muri gereza inshuti ye imugaburira umunyu n'ibipapuro niko twumva havugwa byinshi ari ndagwa muri gereza urukumva nawe bamuvanye mu ntebe y'ubutegetsi Habyarimana avuye kudusinyira amahoro ya amasezerano y'amahoro yarusha ari mu kazi bamurasa ari mu ndege urukumva ko nawe yari ari mu kazi ako kazi nawe ni wavuga ko kamuteye umwako sindi kubwaba Theodore wamusimbuye nawe yapfuye ari president agwa inera himasisi muri Sud Kivu muri Congo ananiwe kugenda ngira ngo nabanye n'abari bari kumwe nawe imodoka ibuze inzira aravuga ati Inkotanyi zitazambaga amatwi n'amazuru mundasi niyo makuru nahawe nawe bamutsinda aho ngaho abaje pe biwe birangira simbuwe na Bizimungu Pasteli kuri Bizimungu Pasteli nyuma yo gusesengura ibyo byose nibwo nabonye ko tugiye tukwiriye kugira igihugu gifite amateka mashasha ndahaguruka rero ndavuga ngo ngiye kunga Perezida Kagame na Bizimungu Pasteli inkuru twarayikoze nkabashimira Imana ko nk'uko navuze ngo mpanganye n'umwaku wo kuyobora u Rwanda uyu mwaku navuga ko nawujegeje kuko Bizimungu Pasteli uyu munsi ariwe mu rugo Perezida Kagame arahari mu kazi nta waba atavuga rumwe na Leta wese icya Bizimungu Pasteli cyavuyemo nuvuga ngo Banyarwanda mumfashe
ibintu byo kuyobora u Rwanda biteye bimeze nk'ibitero umwaku birangirira ha uyoboye igihugu ajavaho ashobora akomeza b'umuturage usanzwe cyangwa b'umunyarwanda n'ubundi usanzwe ariko tugira igihugu ubutegetsi busimburana neza nibyo rero narivuze ngo warumbaje ngo umwaku gute nuko nawe usabanira kuko abo bose nkubwiye kuva ku mwami kugera kuri perezida bose bagiye bapfa bari mu kazi bagahora n'ingorane z'akazi bakoze cyane cyane abantu benshi batavuga rumwe n'ubutegetsi bakunze kuvuga ko mu Rwanda guhererekanya ubutegetsi bidakorwa neza ariko hakaba n'abanyarwanda bavuga bati ubutegetsi twabwishimiye ngira ngo perezida Kagame muri 2017 2015 nibwo itegeko nshinga ryahindutse kugira ngo rimwemerere kugyanga zongere yamamaze muri 2017 byari bisabwe n'abaturage nkuko byagiye bitambukwa mu makuru nubwo bitagiye bivugwaho rumwe ariko byarabaye kandi baranamutora ku majwi 98 n'ibice ngira ngo niba ari 7 niba ntibeshye bice 98 n'ibice 9 mu byukuri iyo urebye ababivuga ukareba na rezilita zibihari tutaruma itubona ko bitandukanye kuko ntago bavuga ngo umuntu yagiye ku buyobozi mu buryo budahererekanyijwe neza cyangwa se bwishe itegeko ariko akongera gatsinda kuri ayo majwi angana gutyo nabwo kubisobanura ni ibintu ubona ko bitanagoye kubisobanura kuko babyikora abavuga ko ubutegetsi mu Rwanda budahererekanywa neza ndetse binagira ingaruka mu mitegekere y'igihugu nabavuga yuko basaba ko uwo bashimye ko yakomeza kubayobora nta gikuba gicitse abo ngabo we iyo igitekerezo cyawe ni iki kuri abo bantu buriya njye ngunda kugorwa nuko ndagusubiza ngo rasa ku ntego kandi hano tubatwaje mu kiganiro kiri bugira umwanya uje wihangana rero ubutegetsi bw'u Rwanda FPR itarafata igihugu Habyarimana yaratorwaga 100% ubona gatorwa 99% n'ibice ku ijana FPR ya ibyo yaje bigaya kandi nta utabigaya uyu munsi Perezida Kagame araje gutorwa tukavuga ngo gize 99% ese nibyo nibyo kubera ko komisiyo y'amatora iba yabibaze ariko iyo komisiyo y'amatora rimwe na rimwe irimo iyobowe nandi ese twagira mu ngufu se ko yaje kwiyamamaza muri 2003 bakavuga ngo yagize amajwi 3 koko uwafata abaturage baturiye cyangwa ugubonyine akababara wasanga bagira amajwi 3 ibyo reka tubyihorere ahubwo turebe ese ubutegetsi bwahererekanywa gute mu mahoro niyo mpamvu jewe ndi hano ntago nshaka kubona ko iyo umuntu atinze ku butegetsi bwana Theo iyo umuntu atinze ku butegetsi hari igihe abantu bamurambirwa ukaba wari mwiza ariko kubera kutinze abantu bagasana bakurambiwe ukarambirana nubwo waba ukora byiza ndaguha urugero wavuze ngo turebe kuri Afrika urabona mu koloneli Muammar Gaddafi yayoboye Libya neza kugeza ubwo yubatse Libya arayihamya arayirengaza kubaka no mu bindi bihugu nta ni bihugu bikeya bidafite centre culturel céramique mu gihugu cyabo turayifite hano Nyamirambo tuhita n'ubu ngo kwa Gaddafi yadukoreye umuhanda kuva Nyabugogo kugera aho ngaho Nyamirambo urukumva ni ibikorwa remezo yarangije kubaka mu gihugu cye aragendeje kubaka no mu bindi bihugu ariko kubera gutinda ku butegetsi wabonye ko yavuyeho nabi nubwo kuvaho kwe amahanga yagiye abigiramo uruhare rero dufite bakuru bacu cyangwa ba grand frère badutanze iyo nawe urambiranye ukaba udashaka gukomeza kugundira bakoresha ntago uziko umukati wahiritse ubutegetsi ni muri Sudani harya si umukati muri Tunisia ni muri Tunisia ntibahiritswe n'umuzungu zaye bafatiraho ngaho kubera kurambiranye n'abantu batangiye kuguhaga nubwo wakoze ibyiza ariko bagafatira ku ruhande akantu gato kakaguhirika niyo mpamvu njye nasaba ko Perezida Kagame hari ibintu byiza byinshi yakoze wange wemere birahari hari n'ibibi yakoze birimo no mu magambo yagiye avuga bituma abantu bakomeza gutinya FPR kwa magambo akomeye kubita isazi inyundo ni ukugaragaza nyine ko ufite umujinya cyangwa se uburakari bwinshi kuvuga ngo babazwa n'uko banshitse ngo icyo nakwicuza ni uko ngo banshitse ni ijambo yavuze rirahari kuri YouTube nabyo ni bikugaragaza ko umuntu afite
ukarya simvugo za politique se ariko imvugo za politique niyo mpamvu je yo ngize unshize muri iri ya ntebe naje nitondera amagambo tuje tureba amateka yahise kugira ngo twigire uko twitwara muri uyu munsi dutegura hazaza na imvugo za politique ariko wenda nje nigeze kukivuga ahantu niba nawe yarabonaga ko abantu bagifite imipanga baba batemye bari bahari akagira uwo mujinya ni naturere ni kamere nta utawugira aho namurengera gutyo ariko niba hari ikindi yaragamije yakizira bivuga ngo umuntu amusunitse muri iri ntebe yicayemo akamuzana imbere y'insobanurire ijambo ryamugora kuri sobanura ariko ntabwo abantu bakwiriye kuzaje batinda ku butegetsi ngo bamari gihe niba twemera ko Nelson Mandela ari prix Nobel yahawe igihembo cy'amahoro tumwigane yayoboye manda imwe yiviraho kandi igihugu yagihaye amahoro nubwo yaharaniye yamaze imyaka 27 aharanira ko abazungu n'abirabura baresha mu gihugu rero icyo mbona ku butegetsi gusimburana ubutegetsi mu Rwanda nuko dukora ibintu mu buryo bwabyo twe kubesha muri komisiyo y'amatora ngo umuntu yatowe ngo yagize aya naya ari amajwi nje mbona nanje arenze nino gusebya umuntu uzi ni ariko ubundi bavuze ngo yatowe kuri 70% ugira ngo byamubuza kuba perezida kuzaza kuvuga ngo 90% nuko ushaka kugaragaza kuri ya muntu perezida Kagame se nuko ushaka kumwegereza ntagakira umuntu nk'abandi mu bihugu byose ngira ngo biri ku perezida ni umuntu udasanzwe kubigute se gute ni umuntu udasanzwe kuko urumva umuntu uyoboye igihugu ari umuntu usanzwe naho ni umuntu usanzwe kuko umukase n'urwembe gutya nawe yava amaraso kandi araryama agasinzira agira inzara karya nkanje nkawe nawe wakwambika ikote ryiza tukaguha esikoti tukagutereka muri perezidansi watuyobora nawe uri umuntu usanzwe nk'abandi ikidasanzwe ni umwanya aba yagiyemo ntabwo kidasanzwe urumva wose utamugira umuntu nyine udasanzwe none se Emmanuel Macron si perezida w'Ubufaransa si yarongoye uwari maitresse we none se ubu ntabwo umuntu yamukubise urushi kandi amakuru mfite ni ukuri ya muntu ntacyo bamutwaye niyo makuru angeraho sinzi neza niba ariyo ariko ntacyo bigaragaza ngo ni umuntu nk'abandi nge ntekereza ko nari rarushi rwari ikintu cyateguwe kugira ngo wenda bagaragaze kuko ntabwo numva ukuntu bamufotoye imbere n'inyuma n'iburyo nahe amafoto yose kandi akagenda ari kwirukanka akaja kuri uriya muhungu ni ukugira ngo yerekane ko abantu bose hari bose bangana imbere y'abandi ariko Perezida Kagame umuntu udasanzwe ubwo rero na Habyarimana yari umuntu udasanzwe na Bizimungu Pasteur yari umuntu udasanzwe na Perezida Kagame ni umuntu udasanzwe n'undi uzaje ni umuntu udasanzwe ntabwo ari byo nje ntabwo mbyemera umuntu uje hariya ni umuntu usanzwe ahubwo ibyo abagiye gukora ikintu kidasanzwe ni umwanya tuba tumuhaye ariko akari ni akazi k'umushahara ni akazi k'umushahara guhera kuri gitifu kuzamuka kuri meya guverineri ministre bagenda barutana imishahara n'imishahara yabo irazwe ni akazi rero nuko ariwe mukozi mukuru ni umukozi w'igihugu w'abaturage mukuru ariko ni umukozi tubyakire gutyo twe kumubona ko ari umuntu nese ni ikimanuka ntabwo ari ikimanuka yabyawe nk'uko nanje nabyawe nk'uko nawe wabyawe rero ku byerekeranye no guhana ubutegetsi nifuzaga ko ibintu mu Rwanda bikosoka tubone ko kari ari akazi twe kubona ko ari ibintu bitabaho nicyo navuga ariko wenda kugira ngo kuko ndi kubona wenda iminota irimo iragenda hari igitabo cyanditswe cyitwa ubumwe bw'abanyarwanda wenda murakibona abantu bareba umubavu TV iki gitabo cyitwa ubumwe bw'abanyarwanda ni igitabo cyanditswe na Leta y'u Rwanda muri iki gitabo cyitwa ubumwe bw'abanyarwanda abacyanditse harimo ba uwo ndavuga cyane uzwi ni Tito Rutaremara muri iki gitabo ni ukuvuga ngo cyanditswe na Leta hari ku bwa Perezida wa Repubulika kandi cyanditseho ngo Repubulika y'u Rwanda Perezidansi ya Repubulika ubumwe bw'abanyarwanda mbere y'abazungu n'igihe cy'ubukoloni mu gihe cya Repubulika ya mbere ni igitabo cyanditswe mu 1999 iki gitabo njyewe ngifatiraho ndi gusesengura kuko muri kino gitabo batugaragarije ko abanditse iki gitabo Perezidansi ya Repubulika yanditse iki gitabo yatugaragarije ko kera hari ubwoko ntabwo bashoboye nubwo ari abasaza ntabwo bashoboye kudusobanurira inkomoko y'ubwoko mu gihe njyewe nyizi nzayivuga ikindi gihe ariko ntibashoboye kudusobanurira ubwoko impamvu hano mu Rwanda buri gihe twaravuze ngo ubwoko ntibuhari ariko burahari twaravuze ngo ubwoko ngo tubuvanye mu marangamuntu ntabwo byasibanye buri muntu azi ubwoko bwe
ikibazo kiri hano mu Rwanda mu butegetsi nuko hano mu Rwanda ntibivugwa muri mu banda rwa giseseka ntibivugwa ariko nuje muri gereza nta yindi mvuga ihari kandi babanye neza nuje hanze y'umupaka y'u Rwanda nta yindi mvuga ihari kandi nabo babanye neza hano mu Rwanda rero gukomeza kuvuga ngo ubwoko ntibuhari nibyo ntibukana beho wenda ngo babugire intwaro wari wese bugira icyifuzo cyangwa bugira umurongo agenderaho ariko muri iki gitabo cyanditswe na Presidency ya Repubulika ibyo ngiye kuvuga nuko ibyo bakigaragajemo n'uyu munsi bihari